What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Panisha. Icyo ni igiki kivuga ngo uha uha uwasanga ari ikinyamaswa reka mbareke nigendere rutwitse muzi ndakuvumbuye sha uri rutwitse uzavina aha ugiye gutwikira ahandi mu Rwanda niba twika ntibicana banarwana nibanarya ibyana none avuga ngo uri rutwitse rutwitse wa hese ariko se ubundi tubwira izina ryawe bwite ni irihe je suis Juno Leta Juno, wari kibyana byaragusariye byatari. Meretse kubona interview y'umuntu bita Bwiza kwa Irene. Avuga ngo aragukunda. Reba na kawe izi karagupfiri. Sirezo mu ntara zaragupfiri. Sirezo Kigali zaragupfiri. None izi Kigali zo. Nanjye mpa numiwe. Reba Keti Yore de Queen bose barasaze. Reka nkureke nigende. Ariko mbere yuko ugenda, hari ikintu ubwira You are the love of my life, oh. Ibyo bintu uvuze wabisubiramo. None wacu twataye tubandika kuri social media kuri za Radisson mujye gutwikana wose azagisenye. None uramufasha umutaye iyi bishanga. Sha. Juno yinyanze mu nda. Ngiye kubivuga no mu bwonko ndabona byanze. Ngiye kubivuga. Juno ibintu uvuze Wizi yanze kubyemera ibyo bintu ngo nago biba ngo nago wamwiryaho ngaho ugerageze uvuge kandi kajambo ubwire Bwiza yumvireho ngaho kamubwire uzahora imbere yanjye nizere ko ubyumvishije bagutaye iyi bishanga ariko undi waba uri kumwe na Dani na none muri kwikorera za nasara urumva yaba kigutekereza ariko Bwiza ndi tubwire kunorwa ari ari wezi Juno Kizigenza urubona uti nanje mbyumva ko ntabwo mbimenyera this is plain none se nawe warashinutse uzi ko kari agasore gatwika Jesus none se aho ugira kandi kajambo kamwe ubwira Juno you're my medicine and uzi ko byafashe indi ntera rata rutwitse aka Juno Kizigenza mwami w'abana ubundi ngaho nawe ugira ikintu ubwira Bwiza you are my queen my medicine murabeshanya dore uko basasa iyo mitoma turayizi ni ya kera ariko se akaririmba kamwe kamwe konyine kuza niko karimo karabasaza mureke kutubeshya paka none se Bwiza Hey, Emerance, ubizi se ko mbizi iryo zina ni ryawe ubundi mu buzima bwawe ukunda iki I'm like a soldier nimbuzanyemo ibintu by'abasoja abasoja yewe ndabitinya Hold up, hold up my people. So guys, nakoze kureba ino video video challenge ndimbo bita soja umuhanzi bita Juno Kizigenza ari kumwe na Bwiza ndakeka ko ari Bwiza indirimbo ni kuri platform y'umuhanzi bita Bwiza mugende mu musure Bwiza muramuza batwiga turuka muri Kikas Music rero indirimbo ye zigisoza cyane tuzamuye tugiye twikire cyanda none ikintu cya mbere ugomba kujya kuri Kabera Series ikintu cya mbere like comment and share So guys, ikintu kibagira. Remember to subscribe. Kandi kura ku dokumutuku mugakande ukande subscribe. Umuntu mutegereze muri akaboro bita kandi so all. Mugakande iri video yacu yose izagiza uzajye muyibona ikika bya tari so challenge na kagaruka kuri Kabera Series. So guys, ikintu kinakunze kitwandikiye muri comment turi kumwe. Ciao ciao. Action Ndakuvumbuye sha nguri rutwitse uzavinaha ugiye gutwikira ahandi mu Rwanda niba twika nibicana nibanarwana nibanarya ibyana none avuga nguri rutwitse uri rutwitse wa hese ariko se ubundi tubwira izina ryawe bwite ni irihe Leta Juno
ariko ibyana byaragusariye byatari meretse kubona interview y'umuntu bita Bwiza kwa Irene avuga ngo aragukunda reba na kawezi karagupfiri sirezo mu ntara zaragupfiri sirezo ikigali zaragupfiri none izi kigali zo nange mpa numwe reba Keti Yore de Queen bose barasaze reka nkureke nigendere ariko mbere yuko ugenda gira ikintu ubwira Bwiza people how are you na my name Kabera from Rwanda and here is international cinema service I'm a programmer Punisher none se Juno urimo urakora ubuhiti bwa danje uburirimbo bwinshi cyane burimo buratwika mu Rwanda ndetse no mu Burundi ubundi turavuga indirimbo nshyashya wakoranye na Bwiza ni indirimbo nziza cyane bita SOJA irimo iratwika byatari banza ugira ikintu ubwira weyizi umusheri wawe nza kugwa inyuma kagwe muri nyabarongo na sono ufite se rebira foto imaze iminsi imyakicikana ku mbuga urimo urasomana na Bwiza ngo none uraje ubwira umukobwa ngo ngabyo ngebye na sono ufite ariko rewe umwana gusohoka kirimbo keza cyane bita bishuduno urukundo rumurimo ariko wowe nago byumva wibire mu bakobwa urimo urasomana nabo gusa ariko sha wa muhungu uri mwigira kinani ubundi uri umwana kuna gukunda none wigiye mu bindi bikobwa utamenye ariko ubundi Juno tubwire bira bintu wabiretse sinagatirana sawa sawa rero sawa uzakuramo imbwa yirukanka ku gasozi imwe ifite n'umurizo reka tukwihorere uriya mwana yagukundaga none ndi muramwiyangisha rata Bwiza ubundi urukundo rwa Juno Kizigenza na Ariel Weezy ubibona gute nanze mbyumva ko ntabwo mbimenyera ibyo turabikunze ariko kubera icyo uri kuza wisudeka hagati mu rukundo rwabo uri kuza ujyamo rebira foto imaze iminsi imyakicikana ku mbuga nuko utabitekereza neza Weezy yarababaye byatari ariko tubwira ikindi kintu wabwira Juno nyuma y'ira foto ngo my love subwe na sono bivuganye neza neza ufite umunwa ukabivugisha iminwa yawe ibiri n'amatama yawe na sono ufite ariko sinjya nkumenyera nawe ndi nigiye mpamvu uvuze ngo witeguye kuzamurwanirira ubwo zarwana n'abafana be n'abafana ba Weezy ndetse na Weezy muri rusange ako ubundi niki kimo kirakoshya kizatuma urwana kitubwire like nimba hajemo ibintu by'abasoja njyewe ndabitinya Bwiza na challengingaga umbabarire wimfatanye na Ariel Weezy mu rwanu rugamba rwanyu hagati na Juno mu murwanire nk'uko mwabivuze njyewe ndigendeye hey! yeah!